hari abaturage bo mu karere ka Rubavu banenga abakire bo muri aka karere bubaka mu bindi bihugu birengagije kuzamura akarere k'iwabo. Aba ni bamwe muri aba baturage. Urebye Ruhengeri ni abantu twakurikiranye amateka yabo muri uru rugendo, dusanga ni abantu bashyira hamwe cyane, ni amatiku bagira, ni abantu bumvikana, usanga n'inyubako zabo zifatanye nta kibazo. Mu gihe twebwe Rubavu usanga umuntu ujya kubaka ugasanga umuntu akubwira ngo siga metero, ugasanga twe nta bumwe dufite. Kindi nuko abo abakadufashije kubaka izo nyubako twita nk'abakire mu mugi wacu usanga imari yabo barayishoye muri Kongo, ugasanga rero biragoye kugira ngo umugi wacu turusheho kugira mwiza. Umwe muri aba baturage avuga ko abakerewe muri aka karere ka Rubavu bahisha amafaranga nibashake kuyagaragaza, akaba ariyo ntandaro yo kudindira kwa aka karere. Ngeka yuko Rubavu ifite abakire benshi, ariko abakire barimo babanga kwigaragaza, sinzi impamvu banga kwigaragaza yuko batazamura amazu. Baragira inama babakire ko bakwiriye kwitekerezaho bagateza iwabo imbere. Mbo bakwiye nabo kwitekerezaho cyane. Icyo nicyo kintu cya mbere nabakangurira abakire, bakareba ko babazaniye gare nshyashya, iterambere ririmo kwihutira, ibyo nta kibazo. Abikorera bo mu karere ka Rubavu bakoze urugendo shuri mu karere ka Musanze kamaze gutera imbere mu bikorwa remezo, bemeza ko nabo bagiye kugira icyo bakora. Uyu ni Niyonsaba Mabete Diodone, umuyobozi w'abikorera mu karere ka Rubavu ubwo bari muri uru rugendo shuri. Ikibazo burya icyaburaga ni imikorere n'imikoranire hagati y'abikorera ndetse n'ubuyobozi. Irahari ariko ndavuga imikorere n'imikoranire ihamye. Nyuma y'uyu mwiherero rero ndumva cyangwa se ndemera ndashidikanya ko tugiye gukora neza, tugiye gukorana neza, tukajya inama mu byo tugiye gukora, bakatufasha muri gahunda zihari kuko tugomba gufatanya muri byose. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buvuga ko bushimira abikorera, gusa bukagaragaza ko imishinga itari myinshi, ibyo bizera ko mu gihe cya vuba iki kibazo kizaba cyakemutse. Uyu ni Nzabonimpa Deogratias, umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe ubukungu. Ariko mu gihe cya vuba ahangaha kitari kirekire, umuntu yafata nko mu myaka ibiri, imyaka itatu, urabona ko rwose dufite gushimira abikorera bacu. Abikorera bacu urabona ko bamaze noneho nabo guhaguruka, ntabwo imishinga ari myinshi nk'uko tubyifuza, wenda n'icyo washakaga kuvuga, ariko byo iyo ugiye uyizengurutse hirya no hino muri uyu mujyi urahabona imishinga itandukanye. Mu mahoteli dufite amahoteli agezweho mashya yateruwe yazamutse, muri yo harimo agenda arangira. Nubwo hari bamwe banenga abikorera bo mu karere ka Rubavu ko ntacyo bakora, gusa umujyi wa Rubavu uko wahoze mbere kuri ubu ntabwo ari gukimeze, kuko hari byinshi byahindutse nk'ibikorwa remezo birimo imihanda n'inyubako. Nubwo bitaraba byinshi nk'umujyi wungirije Kigali, dore ko mu mwaka w'1994 hari amagorofa atarenze 5 nayo atarajyanye n'umujyi. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.